cyanyu koko. Icyaro cyacu mani ukubona se kitarenze. Giteye cyane cyiza mani. Biriya ntabyo uzi. Wari uzi ko ari nk'ibikisemo. Bwa mbere ndibonye ndikubona wajyanye. Biriya babyita ibigori n'ibishimbo. Ibishimbo ni ibise? Ibishimbo ni ibi ngibi. Ntabyo wari uzi abanyamujyi mana yanjye. Ibi ni ibishimbo ibi ni ibigori. None se ko mbona bimeze bitya? Bigira n'imbuto? Ibi ngibi nyine iyi ni imbuto. Ni imisogwe nyine. Utu tuntu turimo n'utwo ibishimbo. Ntabwo byari byera iyo byeze bihinduka umutuku. Umutuku ndabona gutangaza ngo nuko bisa gutya. Iyo byeze bikuma bihinduka umutuku. Ubu bino ni ibitumbwe. Ibi ni ibitumbwe. None se ko njya mbona ibyo iriya iwacu turya biba byumye. Bikomeye. Nyine urabona biruma tukabisarura tukajya kubyanika mu rugo iyo byumye nyine bikajya ku masoko nyine bigera i Kigali ho numva nazahe niyo mpamvu ibyo bifite amababi manini ibyo ni ibi ngibi bifite amababi none iyo byeze bimwe bakoramo akahunga pati jaune nose ku buseyi nyine birera bigira imbuto se nabyo urabona biriya bihetse nyine bifite utuntu tw'uturabuye biriya bihetse nk'ejo bundi nyuma y'amezi biraba byeze byere byume bisarurwe tubigeze mu rugo tubyanike nyine bibe byajya ku masoko utu tubuto watujyana twagira akamaro utwo tubuto se wenda ariko utwo ngutwo ntago ndumva byaba bikaze kereka bibaye byumye ugatwara imbuto yumye ukajya wenda kuba nimba hari nk'akantu wenda wabona kakarima nk'iyo ngiyo ugateramo ukazareba nawe nyine uburyo byeramo nyine urabanza ugacukura ukabitaba deni bikazakura urabanza ugacukura nyine ugatera nyine iyo ari nka byinshi uranabagara ariko nyine kubera kubagara ni ukugira iki kubagara nyine urabona haba harimo ibyatsi byinshi urabona iyo bari kubagara babagara gutya babibonye ibi byatsi nyine ubikunga umurugu noneho ibishimbo ubibagara rimwe ibishimbo byuka byihorera ntabwo ubibagara kabiri ubwo rero bikera ugasarura ukanika ugahura nyine bikuma ko mbona nyine bisa nkaho bitoshye mu kuntu barabyuhira cyangwa n'imvura nyine urabona iyo imvura yabuze nyine biruma ariko bikuma bitari byera ariko ubu imvura iri kugwa nyine urabona ko ari byiza ubu ibi bishyimbo nta n'ifumbire iba yagiye nta fumbire bashyiramo cyane nta fumbire bashyiramo none se wenda nk'igihe cy'izuba nka gutya bimeze gutya izuba rivuye nabwo byakuma bikaribwa nk'aha ngaha nyine kubera turi mu ntumwa izuba iyo ryavuye bihita bishiramo mugasarura rwose murabitonora kumwe nabonye nyine uri kubigenza ukuramo utu tuntu nyine kubitonora kereka nyine wenda iyo uri gushaka nk'ibyo guteka ukajya kwendayo dukeya nyine byumye hari ukuntu iyo byeze na gutya babirya uzi ukuntu biba biryoshye ko nzagaruka mukanekeraho uzagaruke ubwire umudamu abigutekere maze tugendemo ndebe n'ibitaye reka ndagutembereza icyaro cyacu utajya ngo ni mwe ibyaro byanyu ndabona nzi uko bimeze musigaye muhinga na watermelon izi bundi ziba mu mujyi ntabwo ari watermelon izi ntabwo ari watermelon aya bayita amadegede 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 se yo ni amaki ntabwo uzi amadegede ndabona bimeze nka watermelon ariko mana abantu bo mu mujyi mu mujyi ntabwo bajya bahinga hano se wahinga he kuko ibintu byose bari amapfa ubundi si ureba se dore ni amadegede dore n'aka kantu ako kababi aka ngaka noneho aka karere urabona ko haba harimo twishi nyine ndabona harimo twa watermelon kameramani naze agaragara kameramani ivayo turebe umuntu azagaragaza dore aka kana karakura urabona karakura kakavamo uruhaza runini noneho nibyo bita ibihaza nyine amadegede ni ibihaza none se ibi bibabi byo babyahirira inka inaba inka urabona nyine hari ukuntu nk'imboga zibura imboga bwoko ki imboga nyine wenda nagereranya nka dodo ndazizi ubundi nizo turya hari ukuntu nyine iyo izuba ryavuye cyane hari ukuntu nyine basoromaho utubabi boroshe bakaba bateka bakabiteka bakabirya havamo imboga bakabirya byonyine cyangwa hari ibindi bintu bavangamo n'ibishimbo nyine bya bindi twavuze haraguru bimwe bangeretse ahantu ugashyira mu bishimbo noneho nyine bagakaranga bagateka imboga ziba biraryoha se aba ari nk'ubuki ariko hari n'abibitse utarabiteka wabirya
ntabwo wabirya. Ntabwo wabirya kiretse bitetse. Uzi se noneho akandi kantu. Iyo banazemo ubunyobwa. Ibi se? Iyo babitetse nyine baradusoroma bakadukatamo. Noneho iyo bamaze kudukatamo. Yego. Barateka bagakaranga bagashiramo n'ubunyobwa. Biba ari uburyohe. Wowe nugera nugera aho ngaho i Kigali nyine uzagerageza uwo. Nari nagize ngo ni za watermelon. Ariko nzagerageza musoromereho dukeya watermelon ni ziriya zera hejuru zinaha. Babyita ibipapayi. Amapapayi gamwe turya kunogara bayugondo. Gajya gagerayo se. Mu mujyi kabakara ko tubari tunzu tubari. Buranga rirari bihagaze 5,000 rimwe ryose. Urabona noneho uko bingana kuri urabona ni ari amapapayi yose. Naha mujya neza, naha mujya neza. Ndi kubaramo nk'ibihumbi 100. Ibihumbi 100? 100. Kabantu bo mu cyaro mwakize twiri. Twarakize cyane. Nijya gutaha uzanzibiraho nka kamwe. Kamwe se. Ahubwo nzagukubita nka 5 wimanukire. Uzatubukire nzari. Nabi ibyo nari nagize ngo ni za watermelon. Ibi ni ibihaza amadegede. Ndabona hameze nko muri Edeni izindabyo nizo tubashinga mba narateguye iwanjye. Bino birakwinjiza. Ukuntu nyinjiriza. Bura mu kwezi ntabwo najya hasi 50. Ubundi nyine twebwe iri iwacu nahibaze maze ayo ngaho nyine yuko ari mu cyaro ayo ngaho iwacu tuyakorera mu masaha 80 ni amasaha. None se boss nimba muyakorera nko mu masaha 2 bazaretse tukajyana nyine nkajya gukorera yo nkariye. Amadolari se wayamenya wowe? Cyo kuza najya nk'uvunjikiriza nkagura amanyarwanda. Nkaho inaha ndabona ibintu bikaze. Ariko nyine ariko umeze neza. Ngiye ni ibitanzwe rwose ndi umunyarwanda. Ubu bibona se. Iyi nkweto ngiye nzayi. Iyi ngiyi ni ukuvuga ngo igura amadolari 90,000. Ako mani n'akantu wanzaniye. Ntabwo kabura mu baga karimo. Karibu. Uri on the beat.